Kunyanyagiza urukundo niyo ndwara ikomeye mu buzima. Kunyanyagiza urukundo niyo ndwara ikomeye mu buzima. Nafashe igihe kinini nitera inkovu zikomeye, inkovu yo mu mutima imwe utajyana kwa muganga ngo ubwire muganga ati ndababara gutya. Icyo nicyo gihe nanyuzemo, nakundanye n'umukobwa bikomeye, nkajya njya kumusura nawe akaza akambwira amagambo meza anyica, akambwira ati nta musore mwiza nabonye nkawe kuri iyi si ya Mungu, nta n'umwe nakunganya. Nanjye nkagendera muri icyo kigare, ndamwizera ndagenda ndavunika, mwimarira mu biragenda birantwara, umutima wanjye n'ibitekereza arabitwana. Numva kuko mu by'ukuri byambwira n'ukuri, numvaga atambeshya mu by'ukuri, ariko nawe ntabwo namucira urubanza, kuko ninjye wafashe igihe kirekire ngira ngo ndacyari mu rukundo byahebye ukajya uwo nakundaga yari yaragiye kera. Nagumije kubyitwaramo gutyo, nkomeza kumugirira icyizere, ariko nagomeje kugira icyizere cy'umuntu wamaze gufata icyemezo kera, cy'umuntu wamaze kugenda kera. Ibyo ngibyo byaramvunye cyane, byantwariye intekerezo. Hadaciye kabiri numva inkuru w'umukobwa yagiye kare yisagiye undi. Icyo gihe nahindutse injiji, nicuza igihe natakaje, mugirira icyizere mubwira ati rwose komeza ugende urugendo, ukomeze ukore bino na bino, dore tuzagera ku ntego y'urukundo rwacu. Sinibuke ko ndi kubwira umuntu, sinibuke ko uwo mbwira ntareba mu mutima we ngo menye icyo atekereza n'icyo ashaka gukora. Ibyo ngibyo nibyo ntigeze menya, nabuze ubwenge icyo gihe, mbura ibitekerezo byibutsa ko umuntu burya ajya ahinduka, agatekereza ibindi, agakora ibyo ashaka, agafata icyemezo atakubwiye, kandi mwaragiranye amasezerano, akakubwira ko atazakubabaza, akakubwira ko muri iyi si nta wundi namba zigera yishyiramo, akakubwira ko azagukunda ubuziraherezo. Ayo magambo niyo nagendeyemo, icyo kigare cyaramvunye. Tukaririmbaniza urukundo indirimbo zitajya zishira, utuye SMS twa buri munsi, ati waramutse ute, ati wiriwe ute, ati waraye ute. Ibyo byose nibyo nishyiragamo, nkamubwira amagambo meza, nkakora iyo bwabaga ngo byibuze abone ko mukunda. Impano za buri munsi, amagambo y'urukundo meza, nibyo namubwiraga kugira ngo byibuze abone ko ntazigera mubabaza. Njyewe namubwizaga ukuri gusa nkamukubita igihe kirekire, nyamara wakeneye umugabo arashaka umugabo by'ako kanya, yewe nkamuzanira imishinga, nkamubwira ngo tuzaba tubana, none dore iherezo ryabyo. Mujye mwihangana mu byo mukora, mwihangane mu byo muvuga.